navuga ngo papa wanjye ntago yanyakiriye neza cyangwa se ntago yatwakiriye neza. Mama we yaratwishimiye aradukunda nk'umubyeyi, ariko papa we byaramugoye. Rimwe na rimwe abantu bakabwira papa akamubwira bati ibintu wabyaye bitera umwaku, bitera imyaku mibi ikomeye cyane. Umuntu wabibyaye ibyo yari afite byose, nimba ari ubucuruzi burahomba, nimba ari amazu abura abayajyamo ngo bayakodeshe, nimba ari iki, baramubwira bati icyaba cyiza ni uko wabajugunya. Papa wanjye yaje kujya kubiganiriza abantu yakoranaga nabo, arababwira ati nabyabana si abazungu si abirabura ngiye kubajugunya. Abantu baramubwira bati rero bari abazungu b'Abadage, baramubwira bati reka kubajugunya, bazane tuguhe amafaranga tugurisha miliyoni ebyiri n'igice n'imodoka ebyiri. Ubwo ni ukuvuga ngo urumva ko ntabwo yari yabyakiriye papa. Gusa igihe cyaje kugera Imana iraturinda, ibyo ni ubuhamya burebure. Twaramubabariye kandi mu by'ukuri ntabwo ibintu yakoraga byari byiza, ariko njyewe nta rubanza nkimubaraho, naramubabariye nk'umukristo kuko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo mubabarirane. The Zoom TV 24. Wifuza nawe kudusangiza ubuhamya bwawe, urabizi ujya aho hepfo gatoya cyangwa se ukatwandikira kuri nimero yacu ariyo 0785740456, aho tubasha kubonana tukabasha kuganira ibyubaka. Yes, twizere ko abantu mumeze neza mu bice bitandukanye munadukurikiye. Wowe turakanda subscribe, iteka tukubwira ko akanda ku kamenyetso k'umutuku kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabasuhuje aho muri hose, ntabwo dutinda. Uyu munsi ndi kumwe n'umuhanzi, ntekereza ko ntabwo ari mushya, uratangira utwibwira hanyuma unatubwire mu buryo bwa gihanzi. Murakoze, nitwa Patrick, abanzi ku izina Akarabyo k'Imana. Hanyuma kubera iki wiyise Akarabyo k'Imana? Akarabyo k'Imana ni ukuvuga ngo abantu murimo murabasha kundeba, ni ukuvuga ngo navukanye ubumuga bw'uruhu. Nashatse kubwira abantu ko twese uko tujye dutandukanye, iyo duhuriye hamwe ari uw'inzobe, ari uw'igikara, ari umuzungu, ari umwirabura, twese dushushanya ururabyo rw'Imana. Hanyuma wari ukomaje no kuri duhere kuri icyo cyo kuba waravutse ufite ubwo bumuga wenda bw'uruhu muri sosiyete, kuhakira umuntu nk'uwo rimwe na rimwe hari abo bigora kandi bitagakwiye kuba ngombwa. Weho muri sosiyete ni izihe mbogamizi wabanje guhura nazo ukaza kuzitsinda wenda nyuma ariko warahuye nazo? Yego, murakoze. Ni ukuvuga ngo imbogamizi nahuye nazo mu gihe cya kera, ntago abantu bumvaga yuko umuntu usa nanjye ari umuntu ushobora kuvuga ibintu bisobanutse, ari umuntu ushobora kwiga ngo aminuze amashuri, ari umuntu ushobora kuba umuhanzi ngo abe icyamamare nk'uku nanjye abantu barimo barabibona. Kuko ndatekereza ko ntabwo nkiri umuhanzi w'umwana. Rero imbogamizi nahuye nazo nuko nagendaga mpura n'abantu bafite imyumvire itari imyumvire wavuga ko ari imyumvire myiza, yari imyumvire mibi, bakumva ko ntashoboye. Ariko mu by'ukuri wenda turi buze no kubigeraho ubu ngubu, ndabona ko ibintu ari sawa ntari bi. Nubona ko ushoboye. Hanyuma mu rugo ni wewe wavukanye ubwo bumuga cyangwa hari n'abandi? Oya, mfite mukuru wanjye nawe ufite ubumuga bw'uruhu. Ababyeyi bo bakibabyara wenda sinzi, ntabwo nakubaza ngo bakibabyara babyakiriye bate, ariko se nyuma wenda mumaze gukura mwumvaga bivuga ko babakiriye bate nyuma yo kubyara umwana umwe wa kabiri muri sosiyete nayo wenda itamenyereye abo bantu. N'ababyeyi birumvikana rimwe na rimwe hari abatabasha guhita babyakira, bagaha abana babo akato ntibabiteho. Mwebwe amakuru mwakuriye bababwiye ko ababyeyi babakiriye bate? Amakuru twakiriye ntago navuga ngo papa wanjye ntago yanyakiriye neza cyangwa se ntago yatwakiriye neza. Mama we yaratwishimiye aradukunda nk'umubyeyi, ariko papa we byaramugoye. Rimwe na rimwe abantu bakabwira papa akamubwira bati ibintu wabyaye bitera umwaku, bitera imyaku mibi ikomeye cyane. Umuntu wabibyaye ibyo yari afite byose, nimba ari ubucuruzi burahomba, nimba ari amazu abura abayajyamo ngo bayakodeshe, nimba ari iki, baramubwira bati icyaba cyiza ni uko wabajugunya. Papa wanjye yaje kujya kubiganiriza abantu yakoranaga nabo, arababwira ati nabyabana si abazungu si abirabura ngiye kubajugunya. Abantu baramubwira bati rero bari abazungu b'Abadage, baramubwira bati reka kubajugunya, bazane tuguhe amafaranga tugurisha miliyoni ebyiri n'igice n'imodoka ebyiri. Ubwo ni ukuvuga ngo urumva ko ntabwo yari yabyakiriye papa. Gusa igihe cyaje kugera Imana iraturinda, ibyo ni ubuhamya burebure. Ariko urumva ko ntabwo ababyeyi bose ntabwo mu babyeyi batubyaye ntabwo papa ntabwo yabyakiriye neza mu by'ukuri. Kubagurisha nta byaze ni igikorwa na muntu yavuga kibi, ariko byaje wenda kurangira gute? Ntabwo izo miliyoni ebyiri yazemeye mwakomeje kuba abana be, hari undi muntu wenda waciye kurandara mukomveka aravuga ati ibyo bintu si byo, byagenze gute? Miliyoni yarazifashe n'imodoka ebyiri arazifata,
nako miliyoni 2 n'igice nari nibeshye ngo miliyoni 2 ni miliyoni 2 n'igice yafashe miliyoni 2 n'igice yafata ni modoka 2 noneho igiye kiragera mu gihe cyo kugira ngo ajye kubizana abwira mama n'ubwira ati rero na byabana bano bana twabyaye ngiye kubagurisha nabonye abantu babagura mama n'ubwira ati wapi ntago ibi nabyemera ntago nagurisha abantu nabyaye igiye kiragera rero ako mama komeje kubyanga papa nubwo yaje mu gihe babisiganagaho papa za gufatwa n'uburwayi bwo munda buza no kumuviramo urupfu apfa icyo gikorwa atarakigeraho ataranafata aya mafaranga n'izo modoka wenda umuntu ashobora kuyumva n'ubuzima cyangwa se ni imigirire umubyeyi wanyu yarakoze itari ikwiriye gukura mwumva iyo nkuru ntabwo nkamurakariye ku buryo muvuga ati wenda abaye akiriho ntabwo twaba tumugaragariza urukundo kwiyakira cyangwa se kwakira iyo circumstance papa wanyu yabatwaye muri icyo gihe byaraboroheye byaratworoheye kubera ko ubundi twe twakuriye mu muryango w'abakristo turabarokore n'ubu ndumurokore ngewe no mu rugo abo mu rugo bose n'abarokore urumva kuba papa wacu yarakoze ibyo ngibyo ntago byatumye tuvuga ngo yaba akiriho tuba twaramwituye inabi kuko twasanze nyine yabyumvaga nabi yumvaga abantu bamubwira ko tudashoboye akabyumva gutyo akumva koko abo bantu mbyaye ntago bashoboye ariko buriya umwana wabyara uwo ari we wese uko yaba ari kose ntago wagendera ku by'abantu bakubwira uramurera kuko ni umwana wawe twaramubabariye kandi mu by'ukuri ntago ibintu yakoraga byari byiza ariko ngewe nta rubanza nkimubaraho namubabariye nk'umukristo kuko ni ijambo ry'Imana rivuga ngo mubabarirane hanyuma wenda tukiri kuri iyo nkuru tuyifataho wenda gatoya nk'umwanzuro muri ibyo byose naye masomo wenda wakuyemo kuvuga ngo umubyeyi yashatse kungurisha ariko wenda kubw'Imana ntibyaba ubu ndacyariho wenda sinzi imyaka kugeza ubu ntiturayigera ngo tubwenge imyaka ufite ni iyihe hari iteme nkunda kubaza abantu nawe yukurikije ibyo ubona ko kugera kure atari ko gupfa nibyo kugera kure ntago ariko gupfa reka ntangarize nawe udukurikiye ushobora kuba uri mu buzima bugoye ushobora kuba wihebye inshuti n'imiryango barakuretse ariko ndakubwira ngo kugera kure ntago ariko gupfa ntago ariko gupfa kuko ndi umwe mu bantu babayeho nabi ubyumve nabayeho nabi ndasuzugurika abantu baratuvuga mu rugo babwira mama arambwira ati ibyo bintu wabyaye nta kintu bizakugezaho abo bantu muri makeya utunze barutwa n'ubyaye imbwa ikajya hariya barutwa n'uwabyaye igisimba ariko ubusahizi ndanyura ahantu bakavuga bati dore pati bana baranahinduye izina ngo Senyeri Patrick kubera babona ndi umuhanzi usigaye naramenyekana nabaye umusitari ndatambuka nanyura mu bantu bati dore pati bararihinnye nkabwira nti muraho nk'abasuhuza nyine nk'umuntu Imana yatabaye kuko nanjye burambaho nk'umuntu Imana agiriye neza ntabwo njya mbaho ngo mperanwe n'ubumuga mfite bw'uruhu ngo mvuge ngo ubwo navukanye ubumuga ibyo nafite byose ntacyo bimariye oya ndenjoye ngo ubuzima nk'abandi bose nkarya neza nkambara neza nkitera agaparufe n'ubu naje niteye parufe naje niteye parufe ni ukuvuga ngo ndi umuntu ugerageza kwiha agaciro muri makeya ubuzima ndimo ubu ngubu ni ubuzima bwiza pe hanyuma abafite ubumuga nk'ubwo bw'uruhu cyangwa ubundi bumuga hari abandi baba bafite n'ubundi bumuga bunakomeye ariko batereranwa n'imiryango yabo nk'uko akiheba kabona bashobora gufata imyanzuro yo kwiyahura bakiyanga ukurikije ubuzima wanyuzemo weho niye nkomeza ubaha icyo nababwira ni ugukurikira inzozi bafite kuko buri muntu wese ngiye nemera yuko buri muntu wese yaba ufite ubumuga yaba utabufite buri muntu wese aba afite inzozi abafite inzozi nk'ubu nanjye mfite inzozi hari zimwe zirimo ziragenda zisohora numvaga nzaba umusitari nk'uku nguku muza kukumbaza muti wowe ubayeho gute numvaga nzaba umusitari kuko ndimo ndagenda mu musitari biragaragara ubwo rero umuntu wese ufite ubumuga icyo namubwira ni uko yakurikira inzozi ze ntiyite ku bantu bamupfobya ntiyite ku bantu bamwima agaciro hanyuma pati inzozi zawe nyine wari uzifite zo kuba umunyamuziki ubura umunyamuziki umuntu yavuga ko ari umunyamuziki uhamye umaze no gufatisha no kubaka izina ntabwo cyitwa Patrick Mugani witwa Pati akarabyo k'Imana hanyuma akarabyo k'Imana turagira ngo twinjirire noneho muri kariyeri umuziki wawe utangiye ryari indirimbo watangiriye yari iyihe kubera iki ariyo watangiriyeho aya akarabyo k'Imana rero katangiye umuziki 2012 gatangirira ku ndirimbo yitwa Bazumirwa ngo ni ukuvuga ngo najyaga mbona abantu bansuzugura bantesha agaciro ariko nkabona batandusha n'ubwenge navuga nuko biri kose ndumva ko
ari Imana izantabara abantu bakumirwa nayishyize hanze induru ziravuga abantu baravuga bati noneho haje umuntu udasanzwe ntagasa natwe afite imisatsi nkuyemo ingofero mfite imisatsi ijya gusa n'urubura ni imisatsi ijya gusa n'urubura na abantu benshi rabatangaza n'abasitari mwirwa mubona ntayo bagira nibyo bishyiraho ni ibintu bijya gusa naye ariko siyo ubwo rero Nanya uzariyo na wahoze mbona ku ruhande kukabona umugani irasa n'urubura ni ukuvuga ngo rero abantu bajyaga babona ko ibintu bitazagenda neza ngo Patrick abe umuntu kuko w'umuhanzi nk'uhamye ariko icyo nabwira nuko aho ngeze ni heza kuri bazumirwa turirimbiraho wenda gatoya kugira ngo tuyumvemo gakeya hanyuma tukaza kubaza n'akandi kabazo hari gihe uhura n'ibibazo ibigeragezo nabyo bikaba mu byinshi bagategereza yuko byaguhitana ujye ubabwira uti mfite ishobora byose niba kubona bamwe bazumirwa niba kubona bamwe bazatangara bazavuga bati dore yamana yabo cyo nimundorere dore kwibahinduye hanyuma rero indirimbo ya ikimara kujya hanze urayisohoye bwa mbere sinzi umuntu wayumvishijeho bwa mbere ninde wayumvishije bwa mbere comment yari umuntu wabyumvishijeho bwa mbere akashyiraho na comment n'umuzungu w'umufaransa n'umufaransa ngire ngo haremba banza ari maho ngaho yarayumvisha arayikunda arambwira ati indirimbo narayinyiro yarayumvishe nyikora muri studio arataha bigeze nijoro araryama ngo arayirota none arambwira ati rero duhuriye kuri studio nakoraga ari Saint Famille arambwira ati indirimbo nayikunze ndashaka kuguha 200,000 ntuzongere kuyiririmba itaranasohoka ndavuga n'abazungu bafite ibanga abantu bakora ibyo gashora abantu bakora ibintu bihambaye ashobora kuba yumvishe izi ndirimbo zirimo ibanga urumva ndamubwira nti ntago nayikugurisha ahubwo nayo ngiye kujya nyiririmba indirimbo izi ibintu yankoreye indirimbo yanyubakiye inzu indirimbo yankoreye amavideo indirimbo imwe mfite amarubumu menshi ariko iyi niyo yamenyekanye cyo kora izo ndimo ndakora ubu ngubu zo ni umuriro zimeze neza nizo zirimo ziramenyekana cyane ariko iyi niyo navuga ngo niyo fondasiyo y'ibintu byose nagezeho mu buzima kugeza ubu so far ufite indirimbo nka zingahe umugize indirimbo 18 harimo arubumu y'indirimbo zigaragara harimo n'iyindi arubumu y'indirimbo zitagaragara imishinga yawe ubusanzwe mu cyerekezo cyawe wenda nko mu myaka 5 avuga ati ngiye nzaba ndi nka hehe mbo intumbero yanjye yo mu myaka 5 iri imbere ni kuzaba ndi umuhanzi w'icyamamaro ukomeye cyane umuhanzi ufasha abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye ufasha abafite ubumuga ufasha buri muntu wese ufite ikibazo kuko mbona nakemura nkabona biremeye ngo ndakeka ko ndumva nzaba ndi umukire ngendera mu modoka nziza itari za modoka igicaho kumvira ashegeramo amabati yazanye inuzi umugese oya ni modoka nziza ku buryo igera ahantu nko kuri dodani yakwita iba ntiwumve ibintu by'amabati bibombogotana urwango ngo rero gahunda mfite niyo kuzaba ndi umukire ndi umuntu ufite ibikorwa by'abantu b'abagabo umuntu uri mu ruhando rwa muzika hari umuhanzi wenda wo mu Rwanda ujye ubona ukavuga ati uyu bibaye byiza twakorana kolabo umuhanzi wo mu Rwanda wenda tuvuge nk'ibyamamare nka ba The Ben ba Medi ba King James ba Riderman ubwo nagiye muri sekira no kuririmba gospel ariko muri gospel nabyo ntibibujijwe ko navuga ba Israel Mbonye ba Pasiya Bizimana n'abandi bahanzi benshi batandukanye ntago ayo makorabo yojya wifuza ngero buriya kubera njyewe mfite imyumvire yanjye mu buhanzi kandi mfite n'ukuntu nkora nta n'ikintu nshaka kubavugaho bariya bahanzi oya reka bo tubihorere bikomereze diri zabo nanjye nkomeze gahunda zanjye gusa icyo nshaka ni promotinga my music kubera ko hari impamvu ituma nkora umuziki nk'uko nkora burya buri muntu impamvu yinjira muri muzika hari ukuntu abaje gushyira ibuye ahantu abona ritari sibyo ntawe ntunze urutoki bose bararirimba ndabemera nk'abahanzi gusa icyo ngiye nshaka gukora ni ibyanjye personally ntago mvuga ngo amakorabozi y'abahanzi ari nibyo mfokasingaho ubwanjye numva ko ndi umuntu Imana yahagurukije kandi uzakurikiranwa n'abantu benshi hanyuma tugana ku musozo umuntu ashobora kuvuga ati ukurikije ubuzima wavukiyemo amateka wabwiwe nayo utazi kugeza ubu reka twibande ku mabi kuko ndi amateka meza akesha ariye abantu bayibagirwa ariko amabi ntago bayibagirwa ni irihe somo wakuye mu mateka mabi ufite kugeza ubu ku buryo uvuga ati
iri ni isomo ribi nakuyemo ariko ntirigomba kunshinjya ahubwo ndabishingiraho kugira ngo nzakomeze nkore ubuzima bwanjye ubuzima bukomeye kurenza uko abantu bibwiraga isomo nakuyemo n'abantu babyumve cyane nuko nabonye ko abantu benshi batagira urukundo isomo nakuyemo n'iryo kugira urukundo ngewe ngewe ndashaka kugira umwihariko wo gukora ibintu bidasanzwe ibyo abandi bantu ntababonana ndashaka kubikora ndashaka gukora ibikorwa bitandukanye kandi byuje urukundo nkajya mfasha ababaye nkuko nabivuze haruguru nkajya mbese nkereka abantu urukundo hari abantu tuba dufite muri societe bakuriye mu guhezwa cyane cyane abafite ubumuga umuntu agakura yumva atari umuntu nk'abandi kubera uwumugezeho wese aramureba nabi nta muntu umuha agaciro nk'umuntu mu by'ukuri ndashaka ngiye kugira kugaragaza itandukaniro nkagira urukundo hanyuma rero tukiri kuri icyo tunagana kuri wa musozo wacu abafite ubumuga nongereye wenda mbagarukeho bw'ingeri zose zitandukanye hahandi umwana aba ari no mu cyumba akavuga ati uyu mwana ntazasohoke mu nzu atazadusebya uyu mwana naguma ntakwiye kujya kwiga ntacyo azamara ayo magambo ahora yumva uwo ufite ubumuga nyamara we yumva yicaye ahantu yumva ko afite intego hari n'icyo yageraho ariko agahura n'ubwo rucantege rw'abantu benshi batandukanye wowe nk'umuntu wabashije gusogongera kuri ibyo bihe umuntu yavuga ko ari bigoranye ariko ubu ukaba uri umuntu yavuga ko ufite icyerekezo kinarenze cy'abantu bibwiraga abafite ubumuga bagihura n'izo mbogamizi wowe babwira iki bahura n'inzitizi zo mu buzima bwa buri munsi icyo nababwira ni uko bakwitinyuka kandi ntibumve amagambo abantu bababwira kuko buriya hari umuntu ureba umuntu afite ubumuga akamurebera mu rugingo yacitse se cyangwa se nk'uko mfite ubumuga bw'uruhu akagira ngo uko ngaragara ku ruhu akagira ngo ni nakubwenge mfite bungana ntabwo ariko bungana bivuga ngo umuntu wese ufite ubumuga icyo namubwira komeza ujye imbere keep up keep going imana izakugirira neza kuko twese tubeshejweho no gusenga tubeshejweho no gusenga nk'ubu ngiye ikintu gituma mpora nazamuka wenda abantu mbabwire ku ibanga ritoya ibanga nkoresha ni ugusenga kuko njyewe numva ko aho ngeze hose ari imana ihangeze icyo nababwira ni uko bakomeza inzozi zabo bakazi bakatera intambwe bakumva ko ibyo bifuza kugeraho mu buzima bakwiye kugeraho ariko mbere na mbere bashyize imana imbere kuko badashyize imana imbere ibyo bageraho byose ntago babyenjoyinga nk'uko biba bikwiye hari utubazo tw'amatsiko umuntu yashobora kukurureba akavuga ati harya wize kugeza ku mashuri angahe amashuri nize rero ni amashuri ampesha umugati ni amashuri ampesha icyo kurya ndabasha kugenda nkakora mbese ni amashuri ampesha umugati muri make wize ibiki nize ibintu bya ICT yego wabyigiye he ubwo nigiye se sinaba namamaje aho hantu oya nta kibazo reka abantu baba barimo baratureba bari benshi ni ukuvuga ngo nigiye hano hirya Kicukiro ni boye hanyuma mu tubazo tw'amatsiko ubundi ni wanga iki ibintu nanga mu bintu nanga ibintu nanga byameze mu buzima busanzwe ikintu nanga shitani ubwo birumvikana ugakunda imana hanyuma ukunda gusoma bibiliya cyane nkunda gusoma bibiliya ndanabwiriza nkunda no kubwiriza ubutumwa buri usanze ahantu mbwiriza wavuga uti ziyo ni patrick urimo urabwiriza ubutumwa ndabwiriza abantu bakihana bakava mu byaha umurongo ujya ukunda kugufasha cyane muri bibiliya ni uwuhe mu itangiriro ibice 37 umurongo wa mbere ni inkuru za yosefu ujya ukunda gusoma ibindi bitabo bitari bibiliya ndabisoma cyane hari igitabo wibuka wasomye wenda ukatubwira gake nk'utuntu wenda wigeze gusomamo bo kubera nsoma ibitabo byinshi ubu ntabwo nahita nibuka ariko ndabisoma hanyuma utekereza iki ku kuba imana yakuremye itakugishije inama imana wenda yiza kukugisha inama hagati yo kuba umuhungu no kuba umukobwa wumva ari guhitamo iki nta kintu nari kwigiraho inama kuko imana ibintu byose ikora iba yabitekerejeho wemera ko uzajya mu ijoro cyane ni ukuri nzaryicaramo imana inyicaje ahangaha izanyicaza no mu ijoro niyo migirire ubona abantu bo rimwe na rimwe bakora ukavuga ati imigirire nubwo atari icyaha ariko ni imigirire mibi ibintu bakora nubwo atari icyaha ariko nkabona ikintu bakora kitari icyaha ntacyo ikintu kitari icyaha ntabwo cyaba ari icyaha n'ubundi ubwo byose byaba ari byiza ntacyo
kibazo ibuka tujye gatoya ukiri umwana mutoya ni ni akahe kaje so mama yakundaga kugukubitira tireka kakana ariko nawe ukagakora rimwe na rimwe nyine ari uko kubata gusa atari ukuvuga ngo ni ubushake akageso nuko nangaga amafuti mu rugo abana iyo bakoraga amafuti nababwiraga nabi ako niko kageso nari mfite nangaga amafuti hanyuma dusoza tubazo twacu twamatsiko ubaye uri umuyobozi mu nzego zo hejuru zifata ibyemezo wumva ari uwuhe mwanya wakwifuza kuba urimo ubu cyangwa minisiteri waba uyoboye hanyuma wumva wahindura iki ukurikije ibiriho ubu ibiriho ubu byose nge ndabishima ndabishima kandi kindi nta minisitiri nta nago ntago numva ubuyobozi oya ibyo ntago ari ibyanjye nzaba umuhanzi mbi cyamamare ndirimbe ahahoreka tuhihorere ntago nakubaje niba ufite umukunzi umukunzi ntawe ahubwo abakobwa barimo barandeba bisuganye bajye ku murongo kandi umukobwa nkunda ni umukobwa uteye utya mu byumbe ni umukobwa wiyubaha umukobwa ukunda imana umukobwa ukunda abantu bose ariko mbese nuko ariko reka turekera abantu ngiye no kumukubaza umugani hanyuma uramutse ushatse umugore ubone ntabwo dukunze kubyumva dukunze kumva ko ari abagabo bakubita abagore ariko wenda nubwo ntabwo nayo n'imigirire tudashima ariko inversement ushatse umugore ukumva ahubwo niba ushatse kujya kwadukira gukorera ihohoterwa wumva ibyo bintu wabyakira gute nahunga njye vuga ngo nakwahukana ariko nta mugabo wakwahukana namuhunga nareba ahantu mba ngiye kuri wewe umugore mwiza n'umeze ute n'ufite umutima mwiza usa neza afite uburanga bwiza kuri wewe wasobanuye iki mbo asa neza afite n'umutima mwiza byaba ari byiza kurushaho ariko njyewe umutima wanjye numva ko umuntu mwiza ari umuntu ufite umutima mwiza ntabwo ngiye njya ndeba kuba ngo ni umuntu ngo w'uburanga ngo oya biriya burya nta n'ahantu bihuriye hanyuma tugana ku musozo ni uwuhe mugisha umugisha ku buryo uvuga ati nkurikije ndebyo nsesenguye nkareba n'abandi bantu iki kintu ni umugisha wanjye wihariye imana yampaye umugisha mfite njyewe rero mfite umugisha ikintu navuga nihariye kuri njyewe ngira kwihangana ikindi ndi umuntu ugira urukundo ndi umuntu ugira urukundo cyane ahubwo najyaga nkunda kwibaza nkavuga ni muri iki gihugu nako ku isi hari umuntu abantu bafite urukundo nk'urwanjye ni bake ndubona n'abakeye ubwo wumva rero urukundo no kwihangana ari impano imana yakwihereye cyane turagushimiye cyane kuba wari witabiriye ikiganiro cyacu cy'umunsi igihe uzadukenera tuzaba duhari natwe igihe tuzagukenera twizere ko na n'ubu uzaza tukaganira nawe ndagushimiye ni ukuri hanyuma turi imbere akarimbo gatoya cyane gafunga ikiganiro cyacu akarimbo ushaka ubu mugufite ni ko numva ijwi ryagize reka ndirimba k'icyongereza akicyongereza karavuga ngo ame haleluya Jesus took my pain away he turned up the light when I was in the dark press I'm not the same again he just took my shame away urakoze cyane asante twifurije amahirwe kandi twizere ko inzozi zawe ufite imana izagushyigikira ukazigeraho zose murakoze cyane Yes, twa turi kumwe na Patrick cyangwa se abantu benshi bitewe n'ukuntu bamaze kwamamara mugenda mumwita Pati mumvishe yadusangije ubuzima bwe rimwe na rimwe ariko yanyuze mu bikomeye byinshi ariko umwanzuro wa byose akavuga ati kugera kure siko gupfa weho icyo ugomba gukora ni ugukomeza gukurikira inzozi zawe bizaguca intege byo ntizabura rimwe na rimwe bizaza ari na byinshi ariko burya imana ikureberera barakureba akunda kuvuga ngo imana irinda abisirayeli ihora iri maso ntigisinzira nawe rero niyo ujya unyura mu bibazo bitandukanye ujye wivuga atari ko uko byagenda kose imana iriho my name is Didas twizere ko aho mwari mudukurikiye mumeze neza cyane uturakanda subscribe kandi subscribe kugira ngo uzajye ubona izindi videwo zitandukanye utasanga hano wifuza nawe kudusangiza ubuhamya bwawe urabizi ujya aho hepfo gatoya cyangwa se ukatwandikira kuri nimero yacu ariyo 0787 47 46 56 aho tubasha kubonana tukabasha kuganira ibyubaka my name is Didas keep watching nawe utarakanda subscribe kanda ako kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi videwo zitandukanye utasanga ahandi turabakunda